First of all, ndahera kuri merci kukuduhaye felicitations. Ikindi cya kabiri match ya knockout buri match igira strategie zayo. Ntabwo wavuga ngo match ya peri yari ifite plan yayo, match ibanza yari ifite plan yayo ko yari match y'iwacu. Match ya kabiri yari match yabo yagomba kugira plan zabo. Niyi ngiyo yari match none itandukanye niyo twakinye na za peri ko ari ebyiri kuko twagiye ari quart de finale twakina ka demi finale. Nukugira ubwo ugeze muri demi finale ambitions bazatangiye kugenda zinduka zitandukanye nizo wari ufite. Nono twaje gukina tuje cyane ikipe isa nkaho iri gukirira iwabo. Eh en plus ko twa ituzi bimwe mu ma strategie yabo ko tumaze gukina match ebyiri tutagize amahirwe byibura yo gutsinda. Nkuvuga ngo byibura ama masomo twizemo. Nkuvuga ngo twagomba kuza uyu munsi dutandukanye nabo muri za match ebyiri twakinye nabo. Ya ari byo mwabonye badutwaye umusaruro ku munsi wa none. Ibyo rero twe nk'abanyamakuru kuri match yarangiye nkuvuga ngo mu papro mwa process. Nibyo ugomba kutufunguriraho. Landuje igitekerezo cyanyu approche nyiri tactique yari gihe yanatumye nyine mubona insinzi igitego kimwe biba bitandukanye na gusobanure ko match ebyiri badutsinze zari match ebyiri za champion ubu twe turi gukina coupe de la paix nago nakubye ngo strategy badutsinze mu kuvuga ngo harimo ibyo ubona amakote ari foro yabo bafite urabona ni ikipe ikira muri mediane ikiramo cyane urumva no kuvuga ngo iyo umaze kubibonje gukina naho uje noneje gufunga muri mediane ugashaka ukuntu ukinira hehe ku ruhande ko yose biri kwensa muri mediane abyo tugerageje kinsha ku ruhande n'igitego dutsinze ubonye ko ari kije gituruka gut nka protse muhajiri mu broka bedi n'abandi bakinnyi beza muri mediane yabo byagaragaye ni nabyo byatangiye gutuma bacisha imipira mu mpande aho turemeranya nibyo hanyuma mukora uko ku broka neza cyane ariko namwe mwagize gutakaza cyagusha uburyo bwinshi haba hari wenda ibisubizo bindi muzabona muri match yo kwishyura wenda nk'umukinnyi mutari mufite swatu uzaza kwafasha muri match retour ku buryo amashanse muzabona wenda yo Jibrine yagiye ahusha mushobora kuzabyaza ibitego twe dufite squad nini abantu bagera muri 27 n'ukuvuga ngo twakinshe 11 n'abaje babasimbura bagera muri hafi 5 n'atari bangahe ubwumva turacyafite ndi mahirwe abantu nk'indi 10 batigeze babonekamo ya hari umukinnyi wacu wari waragize imvune ako nawe muri retour uko azitwara bizamuhesha amahirwe kuba yazamo cyangwa tunagarura iyi ngiyi kuko nayo itakinye nabi icyo warubajijeho kuvuga ko hari sometime aho byajyaga bagakina nago akiri iminota 90 yose uri kumena umuntu cyangwa plan yawe iresi 100% byange bikunda abakinnyi barananirwa mukunanirwa ntago bose bareponda kimwe mu kugaruka muri shape harimo abatinda harimo abagendamo gakeya sometimes bigomba kubaho ko iyo ugize ama mafor ukabyaza umusaruro uba witeke ko mu ma faibles zawe nawe baza kukwataka so muri za mu ma faibles zawe ntushyamo imbaraga ku buryo ntuze gutsindwamo igitego ayo byo ubonye mu minota ya nyuma iratwatatse ariko ntabwo ibashe kugera ku ntego ye byashaka mwagize uburyo bwinshi bwo kuba mwazakwiye kuba mwabonye ibitego byabaha na sekirite mu mukino wo kwishyura igitego kimwe murumva gihagije ku ruhande rwanyu hanyuma munatubwire mugiye gukora iki kugira ngo byibura mu mukino wo kwishyura muri ndi kintu gitego n'ibinashoboka mugere ku mukino wanyu no iyo umaze iyi match nk'uko amaze kuvuga mugenzi wanyu ni match urupapuro twamaze ku closing twabatsinze kimwe zero ariko tudacyafite indi minota 90 nayo ishobora kuziga gutsindamo icyo gitego kimwe wa inoti kagutsemo icya kabiri so nukuvuga ngo ujya gutega umukino wa kabiri nukujya kuwutegura consequence nk'uwanyuma utiteguye ko unaratsinze mu wa mbere cyangwa byagenze gute ni ukuza kuwutegura nk'uwanyuma eh en plus ko ari umukino wo kujyana kuri finale kuri ku buyobozi ni igikombe sinibaza kwakira demi finale udafite ambisiyo yo gutwara igikombe murakoze murakoze